Reka nongere mbaye kaze nshuti bakunzi ba Sun TV Rwanda online. Nkuko mwakomeje kujya mubidusaba, natwe twakomeje kubazirikana. Akaba ariyo mpamvu twiyemeje kubagira kure kandi hashoboka. Banywanyi banjye, ndabinginze mukore subscribe. Uyu munsi twagiye hano mu gakiriro ka Kirehe kureba umutipe bita Bertrand. Ku nkuru duheruka gukora, batubwiye ko ariwe mutipe uzi byinshi kuri ya nkuru twakozeho ya batubwira ngo kimeza ngo niwe ubi uziho byinshi kuri ya nkuru. Reka tugende tuvugishe uwo mutipe witwa Bertrand, aratubwira byinshi kuri iyo nkuru, aratuganira byinshi yagiye gukora gukoresha ngo imodoka yano mu gakiriro ka Kirehe. Banywanyi banjye, mukore subscribe ndabinginze. Reka tugende. Basan TV Rwanda online nkuko nabibemereye kandi nabasezeranyije nabemereye kuza kubagira ku mutipe witwa Bertrand ariwe kimeza. Bamutubwiye ibintu byinshi bitandukanye, bagiye batubwira ko ariwe nyirizina ukora wakoze ya filime mwigeze kubona yanyuze kuri Afrimax TV. Banywanyi banjye, mukore subscribe ndabinginze. Bimeze gute Bertrand? Bimeze neza. Bimeze fresh. Ntaribi. Fresh cyane. Kuko musanze angase ni ubuhoro. Ni ubuhoro, tugusanze hano mu gakiriro, hari ibintu byinshi twagiye tukumvaho, nagira ngo wenda njyewe ndakuzi, nagira ngo utangire wibwira abakurikiye Sun TV Rwanda online aka kanya, ubabwire byinshi ku mazina yawe, numvise ufite amazina menshi, nagira ngo utangire ubibwira. Ariko ubu ngubu murantunguye, ntabwo nari mbyiteguye, urabona ko nari naje nje gukoresha imodoka yanjye. Nacyo noneho ubwo tugutunguye ku mazina menshi, vuga ayo wiswe n'ababyeyi n'ayo make kuyo wibuka, ntuvuge menshi noneho. Murantunguye gusa, wenda mu kintu cyo twakora urumva, nk'umuntu w'agaciro abanyamakuru ntabwo nabimu umwanya, reka tugirane ikiganiro gito ariko byiburangira ikintu gitangaje. Kuko bimeze n'amazina yanjye wenda ku bantu bankurikiye nje banyita Bertrand, abenshi bakunda kunyita kimeza nyine tu. Ninjye ka gati gato gatiye mu butayu kadatinya izuba gahora iteka gatoshye, nkabarutindukana amacumu ku rugamba, ndi nkwakuzindi urutindi rutukurandi rutaneshwa ku rugamba, nkaba umwuzukuru mukuru w'igisaka. Ninjye bita Bertrand nkuko bisanzwe. Mwamwumvise Bertrand uburyo atangira, uburyo yataka avuga ngo niwe gatiga, ntabwo nashobora kubisubiramo. Banywanyi banjye rero, reka tuganire byinshi na Bertrand atubwire. Bertrand, ubwo duheruka hari umuntu duheruka gukorana ikiganiro, umugabo yakinnye filime nyinshi bamwita Charles, ariko hari filime yakinnye yitwa Papati. Hari icyo Charles umuziho? Ndumva iryo zina ntabwo ndi kuryumva neza, sinzi niba naba muzi, ndamutse nkubwiye ngo ndamuzi nawe ngiye kukubeshya. Simuzi kabisa, erega ntabwo nyankunda burya gukurikirana mu filime, kuko ahanini mba ndi mu kazi, ngenda gutya nyine bisanzwe, sibyo ko nk'ubu ngubu busanzwe ni mu gihe cy'akaruhuko, niyo mpamvu ndi kwitembera mu modoka gutya nyine bisanzwe. Ariko mu busanzwe nagira ngo utubwire Bertrand, ubundi ni muntu ki Bertrand, atunzwe n'iki? Ewana, wenda nk'umuntu utazi Bertrand agenda umuhanzi benshi nyine banzi, gusa nyine mu buzima busanzwe mu kazi nkora bwite kanjye, sibyo? Njyewe ubundi nkora ibintu bigendanye n'amavidiyo, amamuvi, ibintu nk'ibyo ngibyo niko kazi kanjye ka buri munsi kabisa. Twagira ngo utubwire, uwo mugabo twaraganiriye aratubwira ngo kimeza, kimeza si watubwiye ko ariwe witwa kimeza? Reka jya, ntabwo nitwa kimeza aho ngaho wendaho. Erega abantu baritiranwa, nanjye nitwa kimeza kuko ninjye ka gati gato gateye mu butayu kadatinya izuba gahora iteka gatoshye, birumvikana. Ni wowe kimeza? Birashoboka yuko noneho hari undi kimeza, erega ibyimeza ni byinshi. Aha, ibyimeza ni byinshi. Bertrand, twagira ngo tuganire cyane cyane kuri hari filimi sinema yanyuze kuri Afrimax TV, biriya bintu biteye ubwoba wagaragayemo, twagira ngo utubwire Bertrand ubundi biriya bintu mwabitekereje gute? Ese we yaratubwiye ngo ni filime, twagira ngo utubwire koko biriya bintu ni filime? Ewana, byaterwa, wenda uri kuvuga ibintu byanyuze kuri Afrimax n'ibiki byose? Ngiye rwose, wenda Afrimax sinavuga ko ntayizi, Afrimax ngiye nsanzwe nyizi, ariko burya nubaza umufilimeka akakubwira ngo ibintu byagenze gutya na gutya gutya na gutya gutya na gutya, mene hari abantu babikora bashaka amahiti, jye sinkeneye ihiti, jye mfite amafaranga yanjye papa wanjye, urumva? Naho umuntu ugasanga mana ko nakoti papa, urumva? Tuganira n'uwo muntu yaratubwiye ngo n'ubu ngubu urimo urahigwa. Bertrand, ngo kukubona ntibyoroshye, ngo kubera ko ngo hari amafaranga yabo watwaye, ngo urimo urahigwa, twagira ngo utubwire Bertrand. Njyewe ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo ndimo ndahigwa, sibyo? Kuko njyewe ikintu cya mbere na mbere, njye mfite adresse, mfite urugo, urumva?
Kemfiti wanje niba yumva nibo bumva bankeneye bazazi wanje kugipanga urumva bazi bari be Bertrand bana byaye nibyo kugenda ko nakotsi papa wanje urumva Bertrand niwaba witwaza imbaraga niki ukambura abantu kwa ko ngo afrimax ngo ari amafaranga yabahaye menshi cyane ariko ngo ntacyo wigeze ubatangariza igira icyo tubwiraho wenda nyine kubigendanye n'amafaranga jenga byakunda iriya ni inkuru yakuzwe sibyo njewe bana nabakinnyi kuko giye kintu cyo nakuze gibara narabatoje batoza uburyo bagomba kwakitinga mu mukino kuko nabo barankundira bakitinga nkuko nagize gute nkuko nayo batoje bivuze ngo mbere yuko umufilmmaker yinjira muri filime y'umuntu hari ibintu byo baba babanje kugira gute kumvikana giye byo twumvikanye byarakozwe ahubwo wenda ikindi kintu gisigaye ni imyanya yabo wenda ari ibintu byo nzagenda mbamo nka support nko kugenda mbagura publicity he naye bakabamenya ariko ibyo ngibyo ntago bankiro pressure ngo bimeze gutya ngo byagenze gutya na gutya gutya na gutya umva ako nakotsi urumva ako nakotsi ibyo bivuze ngo barakubeshyera amafaranga arayabahaye ibyo mwari mwasezeranye warabikoze rega buryo bwumvikane bwose sa amafaranga kandi kantu kagaragayemo batubwiye ko habayeho no gufunga kubwiriya mikino mwakinnye muharabika karere icyo kintu cyo watubwira hiki ninu giye kureba wenda bavuze ngo harimo guharabika karere sibyo wenda nje ku kintu cyo navugaho usibyo wenda birabyo kuvuga ngo byakure mu karere kangaka wenda karere kakirehe sibyo nawo ubone ntago habayeho guharabika karere kuko iyo haza kuza kuvuga ngo wenda habayemo amakosa muri ra movie bagombaga gufunga bari abantu kuko no mu bafunzwe nange narindimo ndabyibuka sibyo byanga byakunda mu bafunzwe nange narindimo ariko uburyo byagenze wenda habayemo kuvuga izina rya karere sibyo ariko iriya filime y'ubwayi iza kuza kubifita amakosa n'ubu ngubu ntago bagakwiye kuba baragize gute baratashye umunyamakuru ajya kwataka ajya kuza nyirizina yavuze ko aje kubagwa gitumu mu mutabizi musanzwe mukora umwuga ariwo uriya mwasanzwemo we aje kubagwa gitumu mbona mwakira ntago mwamwakiye nk'umuntu mwari musanzwe muziranye mwamwakiye nk'umuntu uko kubagwa gitumu muramubwira ngo aze yirebe koko biriya bintu byo kuzura umuntu nagira ngo tubyine Bertrand biriya bintu nibyo ni filime dusobanurira Jewo wenda nka Bertrand ikintu cyo nakubwira ngende director ngongera nkandika niki nira mu byo mwabonye sibyo giye kintu cyo nabibwira nge kugiti cyanjye bantu mwakurikira nyira filme mu kumva ngo umurozo w'umugisakazura abantu umurozo w'umugisakazura abantu nge nababwira ngo umugisaka nta muruzo haba sibyo ubu tuvugana nayo kuburangaho waje kundeba nge nka Bertrand n'ukubera iriya movie ubundi umuntu ajya gukora ikintu ari kintu bita difference papa wanje urumva ntabana byanze ibyo kuzana code imana ntabya code papa nivuze ngo movie yaguhaye mu motivation yo kuba uwamamara basi uko uwamamara n'ubundi ikintu naramamaye kibaranze naramamaye waramamaye beritereka tugaruka mu buzima busanzwe watubwiye ko ufite usanzwe uri umuhanzi nagira ngo udufashe uturirimbiro gakeya ku ndirimbo yawe ufite wizeye uturirimbiro gakeye ewana kubaririmbira byo ni nk'ibintu bisanzwe ko kabeshi banze nk'umuhanzi wenda usibye ibintu wenda bya movie ngiye na nkora bo rimwe na rimwe gutya na gutya kubera ko ni ibintu nize kandi usibye no kubyiga ni impano yanjye muri make sibyo wenda ku bintu bijyanye na flow ni ngende umuraperi baranzi rwose mu Rwanda umuntu utazi Bertrand namubwira ngo guhera kakanya mumenye sibyo kutwara koze papa wanje bana byaye nibyo kuzana kotsi ngese ni muwe wapi mwana ibyo ndi gukora hip hop ntibigisaba droge mu tureke tuba twike mu dufate nk'abasaza uwo ni Bertrand nyine nkuko bisanzwe mwana Bertrand urampaye kabisa cyane kabisa reka tuvuge ku kintu kigendanye na Bertrand ubundi Bertrand ni muntu ki Bertrand ubundi batubwiye ngo waje gukoresha iyi modoka mu byukuri Bertrand watubwiye ko utunzwe n'amafilime kugira ngo tubwire Bertrand ni muntu ki akunda iki ubundi tubwire Bertrand wari eh bana wenda nkuko umuntu nabwira Bertrand n'umuntu usanzwe nk'abandi nta difference wenda njye nubwo ndi umuhanzi urumva nkandi n'umusitari nk'abandi guhabya sibyo nta kintu nambaye gitandukanye n'icy'abandi bambara oya wenda ikintu cyaba gitandukanye wenda n'imibererwa uburyo umuntu yambara akaberwa naho ubundi mani no nanambaye ipantaro zinc super ku wanjye ndaberwa bana byaye nibyo kuzana kotsa ugasanga umuntu yifunze imikufu ya danje bikini biki bya danje aho ugasanga ibintu byose ni umuntu twabashije dushaka kumenya aho uri yatubwiye ko wageze hano mu gitondo uje gukoresha imodoka na n'ubu ngubu nta n'umukanishi ndimo nyibonaho ese Bertrand byabimeze gute ubundi ibigendanye n'imodoka yawe ko mbona batari kugukorera ese hari ibyuma byabuze imodoka ifite igihe kibazo tukagira ngo tubwire oyagiye wenda ugiye kureba impamvu mba naje hano mu igaraje nkaza gukoresha imodoka ntago ari ukuvuga ngo imodoka yanjye yabuze PS sibyo kuko n'ubu ngubu njyewe ntago iyi ngiyi ari imodoka yonyine mfite oyata
Hagira umodoka wonyine mfite je mfite n'indi modoka n'ubone ngendamo. Impamvu mba naje kuyikoresha nyine hari utuntu tuba tutagenda neza amashaka kugira ngo bangosorere. N'ubu ngubu nabwo nabuze umukanishi muri iri garage. Ahubwo ubu ngubu nkeneye umusaza bita kibaya buriya. Naza kuzaraza kunkorera imodoka burura musaza zigukora n'ubu unkorera imodoka yanjye. Umusaza bita kibaya ni utegereje hano muri aka gakiriro ka kirehe ntabwo utegereje umuntu ugukorera. Ntegereje kibaya n'umukanishi n'umukanishi. N'umukanishi ukora imodoka hangaho rwose nanjye ndamuzi. Nagira ngo ubwire abakurikiye Sun TV iyi modoka yawe ihagaze iri mu gaciro ihagaze mu gaciro k'amafaranga ngaho. Amen nge manarahebye mane. Iyi niyo sambu yanjye. Ibyo byonyine iyi modoka urumva imodoka igena yaguze miliyoni 12. Muri miliyoni 12 nta credit nta nubwo nacuruje imyumbati urumva. Byose byavuye muri filime. Beritra, dutangira watubwiye ngo ufite aho utaha ufite n'imodoka irenze imwe none ubu ngubu uratubwiye ngo iyi modoka niyo sambu yawe. Bivuze ngo iyi modoka niyo watubwiraga utahamo cyangwa ufite aho utahanyirizwe. None urashaka kumbwira ko umuntu atunga isambu imwe. None se y'umuntu byabyara umwana umwe. Oh ntabwo tubwiye ngo mfite amasambu uratubwiye ngo iyi modoka niyo sambu yanjye. Twagira ngo utubwire nyine udusobanurire niba ufite andi mpamvu musobanuriye aha musobanurira kubera ko turagusa na none ndumva ntabwo turi mu biganiro by'imodoka nayo ihagaze kemana narayebye sicyo wenda ibyo ngibyo twana bipfuwa kabisa nta bindi neza ntabwo turi mu biganiro by'imodoka nayo ihagaze Berita kugeza ubu ngubu akunze n'ikintu bita umuziki filime zo azikora ye dukubitiraho gakeye ewana ubu ngubu kundirimo nyine yitwerezo nimo ndashaka kuyishyira hanze igasohokana n'iki na video yayo ku buryo byose bigira gute bita bisohoka bikazira rimwe bikaza hanze wenda kubera yuko nsabye yuko nkubitogake ntago nabura kugira mu rantsi ziki ko shitugende ibindi bifugu cyese cyo kimperia senare nawe mbono sekera kima prosuzuzwa cyabangwa mwe nka sinya ko icya ushinjwa ngo nokwikira inkekera ngo wigize umupfumu ngo uje twabandi ratumara byahe byo kajya karukuza dosije gahutwa turutse amakamba kugiye musozi ngo nibabifunke bari bazwa mpfuke muri iyi si turimo nimushaka mucishema cye kuko abo twayisanzemo benshi bayivuyemo urumva abo twayisanzemo benshi bayivuyemo papa ngo byari ku itariki 10 beri turagira ikintu ubwira abakurikiye Sun TV Rwanda online by'umwihariko unabagira inama muri iki gihe twugarijwe n'icyorezo cya coronavirus unabagira inama wenda ku kintu nabwira abantu bakurikiye Sun TV Rwanda nababwira ni mumeze neza nanone nababwira ngo mukomeze gukora subscribe kubera ko uko bukeye nuko bwije niko muzajya mugenda murushaho kubona inkuru nziza kandi zigiye zitandukanye nanone mukomeze kugenda mwirinda iki cyorezo bita COVID-19 nimwa muri mu bantu benshi musige ya ntera nyine ya ko nabibemereye uyu twaganiraga ni Beritra ariwe wiswe kimeza banywanyi banjye ndabinginze mukore subscribe ndabinginze